ubwire ikibazo ufite nuko ushaka kubikora byombi urashaka kubaha amategeko urashaka gukora gu, gu, gukiranuka gu, mu buryo bw'amategeko yuko urarwana n'icyaha ngo watandukana nacyo ariko icyo usabwa izere ko kristo yamenye amaraso kugira ngo wabarirwe icyaha kugira ngo icyaha gikurwaho muri wowe iyo ubyizeye ukubyizera ukabyatura ukabyamamaza muri wowe umwuka wawe urabyumva ukabimenya ugasigara ukuyobora mu buryo butari ubwo gukora icyaha turabashuje abakunzi bacu ba gorori hawuze tivi tubashuje mu izina ry'umwami wa Yesu kirisito kandi turabakiriye kugira ngo dukomeze kwigana ijambo ry'imana no kurushaho gusobanukirwa ubuntu dufite muri kriso yesu ubushize muribuka yuko twababwiraga yuko ubuntu buduhesha byose buduhesha ibyo tutari dukwiriye buduhesha ibyo tutashoboraga kubona ubushize twababwiraga mu kubabarirwa yuko kubabarirwa kw'ibyaha byacu gukomoka muri ubu buntu kiriso yatugiriye ubuntu bw'imana tuboneye muri kiriso y'esu nk'uko byanditswe twagiye dusoma bitandukanye byatubwira ngo nko mu ba heburayo hatamenetse amaraso ntabwo habaho kubabarirwa rero Yesu esu kiriso yatanze icyo gitambo cyo kumena amaraso ye kugira ngo dushobore gukurwaho ibyaha byacu ndetse no kubibabarirwa rero muri ubu buntu uyu munsi turashaka kuvuga yuko ubuntu buduhesha gukiranuka kuko ni n'ibintu binumvikana nubwo turibuze gusoma ibyanditswe ariko ni ibintu byumvikana uko ntekereza kuko niba umuntu aba abariwe ibyaha bye byose igikurikiraho ni uko ahinduka umukiranutsi ni uko ahinduka umukiranutsi ariko byose tubibonera mu butumwa bwiza mu butumwa bwiza bw'umwamiro wa Jesu isi nk'uko dukunda kubivuga ari nayo ntego yacu ari nacyo tugambiriye kuvuga no kwigisha kugira ngo abantu bamenye neza ibyo bakwiriye muri kiriso uburenganzira bwabo ubuntu bafite muri kiriso y'esu ibyo bashobora n'ibyo batashobozwa n'imbaraga zabo bakaba babishobozwa n'ubuntu tubonera muri kiriso n'ibyo twumva tugerageza gukomeza gusobanura rero reka dutangire mu buryo bwo gusoma ijambo ry'imana turebe mu baroma igitabo cy'abaroma paul yandikiye abaroma igice cyaho cya mbere dusome umurongo wa cumi na gatandatu tugeze ku wa cumi na karindwi umurongo wa cumi na gatandatu erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko ari imbaraga y'imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki ibi twarabibonye yuko ubutumwa bwiza buvuga iby'ubuntu bwa kiriso ariho tubonera gukizwa ariho tubonera kubaturwa no kubabarirwa ndetse ku murongo wa cumi na karindwi akavuga kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku mana guhishurirwa guhishurirwa guheshwa no kwizera kugakomezwa nako nk'uko byanditswe ngo ukirana ukazabishwaho no kwizera haliluja yesu ashimwe cyane uyu murongo wa cumi na karindwi niwo nuvaga ushaka gutindaho cyane uravuga yuko muri ubwo butumwa bwiza paul avuga muri cumi na gatandatu yuko butamukoze isoni ni ubutumwa bwiza bwa Yesu jesucristo yaje azanywe no kugira ngo abature abaremwe bose abari mu isi bakurweho urubanza rw'ibyaha bahindurwe abakiranutsi kubera yuko uku gukiranuka ngo guheshwa kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku mana wishyurirwa muri ubu butumwa bwiza ubutumwa bwiza bw'umwami wa Jesu wa bukubiyemo ubuntu twagiriwe nawe niho ushobora kubonera gukiranuka gukiranuka gukomoka muri ubu butumwa bwiza haliluja gukiranuka gukomoka muri ubu butumwa bwiza kandi ni ugukiranuka kuva ku mwana wishyurwa rero muri ubu buryo bw'uko umuntu yumvise ubutumwa bwiza bukamuhesha kwizera noneho uko kwizera kugakomezwa n'uko ashoboye kumva ibyanditswe hanyuma bikamuhesha kwizera nibyo paul yavugaga ntabwo naje iwanyu mu bakora avuga ntabwo naje wanyu nk'umuntu uje kubabwira iby'ubwenge n'ubuhanga ngo ahubwo naje kubabwira ibya kiriso yesu wapfuye akazuka wabambwe agapfa akazuka ngo kugira ngo ukwizera kwanyu kudashingira ku bwenge bw'abantu ahubwo gushingire ku kwizera gushingire mu kwizera ijambo ry'imana no mu kwizera yesu kiriso ari wo wapfuye akazuka hirirya icyo gihe uko kwizera k'umuntu iyo gushingiye mu butumwa bwiza ntabwo gushobora kunyeganyega ni nabyo mpamvu avuga ngo uko kwizera kuzana ibyiringiro kandi ibyo byiringiro ntabwo bishobora gukoza isoni rero muri makeya ngira ngo tumeze nkaho turimo gutangira ubu buryo bwo gukiranuka bugaragara mu buryo bubiri hari uburyo bwo gukiranuka bushingiye ku mategeko nk'uko mu isezerano rya kera tubizi ubutumwa bwiza bwo mu isezerano rya kera bukavuga yuko gukiranuka bigomba kuba bishingiye mu kubaha amategeko no kuyuzuza no kuyakora uko ateganijwe ngo utagabanyijeho cyangwa ngo wongereho ariko hari n'ukundi gukiranuka kwa kabiri uko gukiranuka kose turaza kugenda tukuvuga ugukiranuka kwa kabiri gushingiye mu butumwa bwiza aribwo buzana uko gukiranuka mu buzima bw'umuntu rero dusomye reka dusome icyanditswe mu gutegeka kwa kabiri aho bavuga ubu buryo bwo gukiranuka bushingiye ku mategeko gutegeka kwa kabiri igitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice byaho bitandatu dusome ku murongo wa makumyabiri na gatanu aleluya murongo makumyabiri na gatanu avuga ngo nitwitondera ayo mategeko yose tukayumvirira imbere y'uwiteka imana yacu uko yadutegetse bizatubera gukiranuka aha ni mu isezerano rya kera mu mategeko yadusabaga yuko tugomba kuba tuyumvira tukayubaha tukanayitondera ngo hanyuma uko tubikora tuba tubikora imbere y'imana uku gukiranuka kubera imbere y'imana nubwo bishingiye mu mategeko ariko bishingiye n'imbere y'imana kubera yuko gukiranuka kose kugaragara imbere y'imana kubera ko iyiimana irera irakiranuka iratunganye niyo mpamvu umuntu wese uyigera imbere agomba kuba yera atunganye akiranuka nk'uko iri niyo mpamvu hano mu isazani rya kera batubwira rero mu buryo bw'amategeko amategeko bakavugaho nitwitonde ayo mategeko yose tukayumvira imbere y'uwiteka imana yacu uko yadutegetse bizatubera gukiranuka kumvira amategeko no kuyakora neza bishobora gutuma umuntu bimuhesha gukiranuka ariko nk'uko tubizi twese abasoma ijambo ry'imana abakurikirana ijambo ry'imana ku munsi ku munsi ni uko gukiranuka bishingiye ku mategeko byananiye abantu benaniye abantu nibwo kiriso yaje kugira ngo azane uku gukiranuka gushingiye mu kumwizera kwizera umukiranutsi twavuze ubushize tuvuga ibya burahamu bura aburahamu bibiriya ikavuga yuko ngo Aburahamu yizeye imana bihwana no gukiranuka nuko ubu buryo iyo dusoma icyo cya ibyo byanditswe uburyo bavugamo uburyo Aburahamu yizeye imana bikahwana no gukiranuka nuko bidashingiye ku bikorwa yakoze ndetse bakanavuga ngo ntabwo aburahamu yabazweho gukiranuka mbere yuko akebwa kuko abayuda no gukebwa babigira ikibazo gikomeye cyane bakumva ko umuntu udakebwe adakijijwe no muri ibi bihe ariko no mu rya isazano niko byari bimeze umuntu udakebwe ntabwo yaba akiranuka imbere y'imana nubwo yakora amategeko gute ntabwo yaba akiranuka imbere y'imana ariko biriya avuga Aburahamu uyu nguyu yizeye imana mbere y'uko akebwa bimuhesha gukiranuka nyuma ngo yo gukiranuka nibwo yagiye gukebwa nibwo yujuje amategeko nubwo ko amategeko ntabwo ariyo abanza ahubwo ikibanza ni ukwizera noneho kwizera kukaduhesha kubaha amategeko no kuyuzuza hareruruya yesu ashimwe cyane rero mu isezerano rya kera baradusaba amategeko ariko nk'uko twakumenyeye kubivuga no mu isezerano rya kera abantu nk'ababurahamo abantu nk'ababamo bose babaga buzuye ubwiza bw'imana babaga buzuye ubuntu bw'imana ubuntu bw'imana bwabashaga gukora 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 badashobora twavugaga ubushize rero uyu munsi turakomeza muri ubwo buryo ariko ariko turavuga gukiranuka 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 turashaka kugaragaza abantu benshi baba barwana no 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 bakumva bakumva hari hari imirimo bari bukore ibikorwa bagomba kugira ngo mwene data ushobora kugerageza amategeko kuyubaha kuyumvira ejo ugasanga nta cyavuyemo ahubwo wakuyemo yuko amategeko kuko bibiriya avuga ngo amategeko yaziye kugira ngo agaragaze icyaha rero mu buzima bwawe ntabwo uzakiranuka kubera amategeko ahubwo amategeko yo icyo azakora azagaragaza yuko uri umunyacyaha buri munsi rero ukeneye ubuntu bwa kiriso kugira ngo buguheshe gukiranuka uburyo bwa kabiri rero bwo tuvugamo gukiranuka buheshwa no kwizera ni ubu buryo bwo mu butumwa bwiza twavugaga na mbere aho twasomaga kiriya gitabo mu gitabo cy'abaroma n'ubu niho tugiye gukomereza abaroma igice igice cya gatatu iyo bavuga uburyo bwo gukiranuka rengwa mudukurikire neza mwumve n'icyo bivuze kubera yuko abantu benshi bazi ko ubuntu bakavuga ngo ubuntu ngo buduhesha kubera yuko kenshi abantu baba bigisha bakavuga ko ubuntu buduhesha gukiranuka noneho ariko kandi wajya kureba ugasanga bimeze nko muri cya gihe paul yavugaga ngo ese kubera ko turi mu buntu dukora ibyaha ubuntu busage paul akavuga ngo biragatsindwa ntibikabe ntibikabe ko umuntu w'imana yabaho mu buzima buvuga ngo afite ubuntu bushobora gutuma akiranuka kandi yarangiza akagumya kuba mu cyaha kandi yarangiza akagumya kukiramiramo rero ubu ubuntu tugomba no kuba twizera yuko bunadukiza n'ibyaha budukiza icyaha butuma dukira ibyaha butuma tubabarirwa hanyuma bugatuma dushobora kugera ku kigero cyo gukiranuka reka dusome icyo gitabo mu ubwo butumwa bwiza uko bwanditswe na paul yandikira abaroma ibice byabo bitatu dusome ku murongo wa makumyabiri na rimwe ariko noneho hariho gukiranuka kw'imana twahishuwe kudaheshwa n'amategeko n'ubwo amategeko ntibyahanuwe byo biguhamya hareruruya iyo tuvuga amategeko uko gukiranuka hari ugukiranuka kwaha ishuwe kudaheshwa n'amategeko uku niko turimo kuvuga utege mbere ukwambere twabanje kuvuga yuko guheshwa n'amategeko mu buryo bwo kuyuzuza ariko nk'uko twabisobanuye mu minsi yose itambutse tuzakomeza no kubisobanura ntabwo amategeko abantu bashobora kuyuzuza uko ari birabagora birakomeye kandi rero ni byiza yuko twakira uku guheshwa gukiranuka tubona mu buryo bwa isuku isoko tumwizeye niko iki cyanditswe kirimo kutubwira bakavuga ngo nubwo amategeko ari aribyo biguhamya ibi byahanuwe n'amategeko nibyo bigaragaza uburyo bwo gukiranuka ariko baravuga hano icyanditswe cyabisobanura neza bihamya gukiranuka ntabwo aribyo bitanga gukiranuka umuntu wamaze kwakira kiriso agahabwa ubu ubuntu bwo gukiranuka agakiranuka asigara ashobora kuzuza amategeko noneho ibihamya n'ibigaragaza gukiranuka kwe bikagaragarira mu buryo bw'amategeko ariko atari amategeko amuhesheje gukiranuka ahubwo ari ubuntu bumuhesheje gukiranuka noneho bigahamya yuko ari umukirantse kubera ko amategeko aramworoheye kuyakora no kuyubaha haliluja yesu ashimwe cyane turasaba umwuka w'imana kugira ngo asange buri muntu wese uko tubivuga aha ngaha kuko ibi ntago byasobanurwa no mu buryo bw'umubiri gusa mu buryo bw'amategeko gusa kubera ko mu mategeko ntago bikunda ariko mu buryo bwo mu mwuka umuntu ashobora kubyumva neza akamenya neza icyo bivuze mu buzima bwe akamenya icyo bisobanuye mu buzima bwe ku murongo w'ibihumbi bibiri makumyabiri na kabiri niko gukiranuka kw'imana abizeye bose baheshwa no kwizera yesu kiriso ari ntatandukaniro uku kwizera bavuze kuri makumyabiri n'imwe kwahishuwe makumyabiri na kabiri baratubwira yuko uko kwizera abizeye baheshwa bose ari ntatandukaniro ni ukwizera yesu kiriso umwana w'imana iyo tumwizeye turababarirwa ibyaha byacu iyo tumwizeye duhabwa uku gukiranuka kubera yuko ni umukiranutsi nushize ushize bivuze yuko niba bibiri kivuga niba umuntu umwe ari we adamu yaratumye abantu ngo bose bokozwa icyaha ni uvuga ko umwe nanone we kiriso yahesha abantu gucungurwa no kubabarirwa no kwizera biturutse mu muntu umwe nk'uko umwe yatumye abantu bose bitwa abanyabyaha adamu yakoze icyaha bituma abantu bose bamukurikira baheshwa ubwo buntu bwo kuba abanyabyaha niko umuntu yabivuga ariko uyu munsi turi muri kiriso Yesu turi mu gihe cya kiriso turi mu gihe cy'ubuntu bwa kiriso ubu buntu buri muri kiriso buduhesha nanone gukiranuka tukitwa abakiranutsi ku bw'uwo nguwo umwe niyo mpamvu twavuze ngo ibi biri mu mwuka bisaba yuko umuntu abyumva mu buryo bwo mu mwuka kugira ngo nawe biguheshe gukiranuka mwene data ntiwemeranye n'abavuga yuko gukiranuka bikomeye gukiranuka biroroshye gukiranuka biroroshye gusohoza amategeko biroroshye kubera ko avuga ngo niwe niko yivuye yaravuze ntabwo naje gukuraho amategeko ntabwo naje kuyasohoza amategeko yose asohora muri kiriso yose iyo tumwakiriye nk'umukiranutsi kandi araje gusohoza amategeko biradushobokera gusohoza amategeko natwe hareruruya yesu nta cyane dukomeze ku murongo wa makumyabiri na gatatu kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikire ubwiza bw'imana ntabwo abantu bose abantu bose bakoze ibyaha bananiwe kubahiriza amategeko kugira ngo abahishe gukiranuka noneho bakora ibyaha bituma badashobora gusigira ubwiza bw'imana ngo ahubwo batsindishizwa n'ubuntu bwayo ibibaherewe ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri yesu kiriswi umwana w'imana haleruruya yesu ni cyane mwene data udukurikiye ukomeze kumva aya magambo uyumve udafitemo impaka nyinshi mu mutima wawe udashaka guhakana no kwanga kubyumva ahubwo usubire inyuma nawe kuko iri ni ijambo ry'imana turimo gusoma nawe usubire inyuma ufate bibiriya uyisome neza uyisome wicukumbure usome mu cyongereza usome mu gifaransa usome ugerageza gusoma mu ndimi zitandukanye ariko wumve hari ikintu yishuriwe. wumve hari ikintu ukuyemo mwene data kubera yuko uyu mwuka turimo kuvuga ubushize twarabivuze mu gitabo cya Yohana ubutumwa bwiza bwa yohana ibice byaho cumi na bitandatu ibice byaho cumi na bitandatu reka amasome kubera ko ubushize narahavuze gusa ariko sinahasoma reka reka amasome ndaza gusubira muri iki cyanditswe cyo mu baroma ibice byaho bitatu turaza kuhasubira iki gice cyaba cya Yohana mu ibice cumi na bitandatu iyo duhereye ku murongo waho wa karindwi hejuru ku mutwe w'amagambo aho uravuga ngo umumaro umwuka wera azabagirira umumaro nk'uko uyu umwuka wera iyo aje mu buzima bw'umuntu kandi uyu mwuka wera aza kubera ko twakiriye kiriso nta muntu wakuzura umwuka wera adafite kiriso muri we kuko kiriso yaravuze ngo muri hano aha ngaha mu bice cumi na bitanu aravuga ntabwo nzabasiga nk'imfubyi nzabohereza umufasha ari we mwuka wera wo mwuka wera iyo aje mu buzima bw'umuntu aza kubera ko umuntu yakiriye kiriso iyo wakiriye kiriso n'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe nibwo icyo gihe ushobora no kwakira imbaraga z'umwuka wera nibwo ushobora kwakira impano z'umwuka wera uyu mwuka wera rero ku murongo wa karindwi aravuga ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ni uko ngenda kuko ninagenda umufasha atazaza aho muri ariko ningenda nzamuboherereza yesu kiriso yavugaga aya magambo y'umwuka wera kubera ko abigishwabe ntabwo bumvaga bashaka ko yagenda ntabwo bumvaga bashaka ko batandukana nawe kubera ko ibintu byari bisigaye biboroheye kubyumva no kubikora icyo gihe kiriso amaze kugenda uyu mufasha yaraje twarabivuze mu byakozwe n'intumwa ibice byaho cumi ibice bibiri tuvuga uburyo umwuka wera yaje aza ku nkumwa araza arabasanga akora ibimenyetso n'ibitangaza ku buzima bwabo ndetse ngo bituma bashyira ubwoba bashobora gusanga abayuda batinyaga kubera yuko umwuka wera iyo yaje mu buzima bw'umuntu hari ibintu byinshi akora mu buzima bwe kandi ntabwo wabona umwuka wera utakiriye kiriso w'umwana w'imana udafite kiriso Yesu. n'uyu mwuka Wera w'imana ni bumwe mu buntu dufite tubonera muri kiriso ku murongo wa munani ubwo azaza azatsinda bisi uyu mwuka wera iyo yaje ashobora gutsinda abisi ahangaha ndagira ngo tubumve neza kenshi abantu benshi n'abakiriso bazi ko umwuka wera ashinja yemeza abakiriso abakiriye kiriso ntabwo abemeza ntabwo abashinja ahubwo abagira inama arabafasha abaniyirimo inihu arabingingira arabakomeza kuko ni inkomezi arabashoboza muri byose ntabwo aza kubemeza yatwemeje icya gihe cyera tutaramwakira aratwemeza turamwakira niyo mpamvu hano bavuga ngo azemeza bisi azatsinda bisi abemeze iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amategeko uyu mwuka wera iyaje araza akemeza akemeza ba bandi batarakira kiriso akabemeza niyo mpamvu kenshi no mu nsengero ubona igihe kimwe cyangwa no hanze mu biteraniye bitandukanye abavuga bute bigisha bavuga kiriso umwana w'imana waje kugira ngo abantu bacungurwe bababarirwe ibyaha byabo hari igihe kimwe umuntu afatwa ukabona umuntu aje amanitse amaboko azamuye amaboko avuga nanjye ndashaka kwihanana nanjye ndumva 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 ntemeye ndumva nshinjwe ndumva ndumva numvise neza nuko umwuka wera yamusanzara aramwemeza. aramwemeza iby'icyaha aramwemeza n'ibyo gukiranuka aramwemeza n'iby'amateka ibi bintu uko ari bitatu ni uko umuntu wese utaramenya kiriso utarakira kiriso nk'umwamenya ucumu nguzi w'ubugingo bwe aba agomba kwemezwa iby'ibyaha kubera yuko aba ari mu byaha haliluja reka twumve ku murongo ukurikiraho wa cumi uburyo agenda asobanura iby'ibyaha ibyo gukiranuka n'iby'amategeko nako iby’ibyaha ibyo gukiranuka ni iby'urubanza iby'amateka aribyo by'amateka ku murongo wa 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 cyenda iby'icyaha kuko batanyize hareruruya ikintu gikomeye icyaha gikomeye icyaha gikomeye dufite no ku isi abantu bafite ntabwo ari uko umuntu yasambanye ntabwo ari uko umuntu yakoze n'ibindi bintu bitandukanye ibyo byose abikora kubera yuko n'ubundi uri muri we nibyo akora uri muri we iyo utarakira kiriso ngo ature muri wowe atangire gutuma udashobora gukora ibyaha igihe cyose uba wemerewe gukora ibyaha kubera yuko abisi nibyo bakora abisi nibyo bakora yesu kiriso yaravuze ngo mumeze nka Satani kubera yuko ibyo akora nibyo mukora rero ni ko abakora ibyo byaha byose muri detaye umuntu ashobora kurondora n'abandi bantu bose bagiye bazi nibyo byaha bikorwa n'umwanzi ababikora ni uko bari mu bubata bwa satani ntabwo wabikora uri mu winjiye mu bubata bw'umwami wa ciroso kiriso ntabwo waba ukibikora niyo mpamvu paul avuga ngo ntabwo ngo twigenge iyo usigaye utakiri uwawe ngo wigenge utakigengwa n'imikorere y'umwanzi icyo gihe ntabwo ushobora kuba ukiri umuntu ukora ibyaha hareruruya yesu ni cyane rero icyaha gikomeye cyane nk'ibirya irimo kugaragaza hano umwuka wera yemeza abisi ni ukutizera kirisa umwana w'imana areruruya imana ishimwe yuko wowe nanjye twamwizeye uyu munsi ntabwo dushinjwa icyaha cyo kutizera kubera yuko twaramwizeye twarababariwe icyo cyaha twarakibabariwe niyo mpamvu hano bavuga yuko ni abisi yaje kugira ngo Yemeze abisi iby'icyaha hareruruya iby'icyaha kuko batanyizeye umuntu utarizeye kiriso aba afite iki cyaha cy'uko atizeye n'icyaha gikomeye mwene data n'icyaha gikomeye n'icyaha gikomeye gishobora gutuma ushobora kugumya gutwazwa igitugu ukaba mu busambanyi ukaba mu byaha bitandukanye ukaba mu bujura ukaba mu bwigomeke butandukanye kubera yuko urigenga uri iwawe urigenga hareruya ku murongo wa cumi na kabiri ni ibyo gukiranuka kuko njya kwa data kandi namwe muzaba mutakimbora ibyo gukiranuka kubera ko njya kwa data ni uko yesu kiriswa amaze kurangiza byose ku musaraba igorogota apfuye akazuka agasubira kwa data yasubiyeyo kugira ngo yicare iburyo bw'imana data kugira ngo ahore adusabira adutakambirira halleya icyo gihe ntabwo icyo gihe dusigara turi abantu bakiranutse duhabwa gukiranuka kubera yuko kiriso uku gukiranuka kwe ntabwo yagutwaye ahubwo yagusigiye yarakudusigiye icyo gihe duhabwa gukiranuka kwe niyo mpamvu iyo tumwakiriye ubu buntu bwo gukiranuka butangira kuza ku buzima bwacu halleya ibihumbi wa cumi na rimwe ngo nibye amateka kuko umutware w'abisi aciriweho iteka hallehuya yesu ashimwe cyane iyo tuvuga ubu buryo bw'amateka ni uko umwanzi atani yaciriweho iteka igihe kirisi yavugaga ku musarabigogota avuga ngo byose birarangiye uyu mwanzi ari we satani umwanzi wacu wari wumvaga ayobora isi ariko uyu munsi ntabwo ari we ugenga isi hari igihe abantu bavuga ngo isi ngo ngendwa n'umwanzi ntabwo umwanzi agenga isi agenga isi y'umwijima ariko ntabwo agenga isi isi y'umwami wacu wese ku kiriso iyo dukoreramo iyo dutuyemo iyo turimo iyo ngiyo ntabwo ayigenga rero icyo gihe uyu mwanzi yaciriweho iteka niyo mpamvu mu roma ibice umujya umunani umurongo w'aho wa mbere bavuga ngo abari muri kiriso y'esu nateka bazacirwaho iki gihe iyo wakiriye kiriso ntabwo uba ukiri umuntu ucirirwaho iteka ariko umuntu wese utarizera kiriso uri muri cya cyo kutizera icyo gihe aba ashobora no gucirwaho iteka kubera yuko ari kumwe n'uwaciriweho witeka haliluya haliluya yesu kirisisi ashinywe cyane mwene dada dukurikiye niba utarizera kirisisi nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe rwana no kugira ngo wumve aya magambo rwana no kugira ngo wumve izi nyigisho neza ni wowe zireba ni mwebwe tubwira abatari bakizwa cyane cyane n'abakijwe kandi mubyumve neza mubimenye ko ari iby'agaciro bitume mubyubaha mubigenderemo neza mwumve mubikunze mubihe agaciro hareruruya yesu nashimwe cyane rero uyu murongo icyatumye nk'usoma uyu munsi nuko uwushize nawe awuvuza ariko sinawusobanuramo neza rero uyu munsi ubyumve neza yuko icyaha gikomeye cyatuma n'umuntu atabasha gukiranuka ni uko utizera nibyo twageragezaga guhuza na kiriya gice cyo mu baroma aho twasomaga reka dusubire ayo muri icyo gice cy'abaroma baroma ibice byaho bitatu aho twasomaga ku murongo wa makumyabiri n'imwe twahereye yuko gukiranuka uko gukiranuka tuguheshwa no kwizera Yesu yesukiriso ibice makumyabiri na mirongo itatu umurongo wa makumyabiri na aho twari tugeze ariko noneho hariho gukiranuka kw'imana twahishyuwe kudaheshwa n'amategeko nubwo amategeko n'ibyahanuwe aribyo bibihamya niko gukiranuka kw'imana abizeye bose baheshwa no kwizera isuku isu ari nta tandukaniro. mwene data kwizera isuku isu nibyo byaguhesha gukiranuka nibyo byonyine byaguhesha gukiranuka iby'urwana byo ibyaha n'ibindi bitandukanye ntabwo bizatuma ugera ku kigero cyo gukiranuka ariko wowe yiyeguriye kiriso umubwire mwami Yesu kiriso ndakwakiriye nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye. kugira ngo ari wowe wungenga kugira ngo ari wowe wunyobora kugira ngo ari wowe umpesha byose mu izina rya kiriso yesu aho niho wabonera gukiranuka nta handi wabonera gukiranuka guheshwa mu buryo bwo kwizera umwami wacu yesu kiriso makumyabiri na gatatu aho tugeze kuko bose bakoze ibyaha abantu bose bakoze ibyaha ntibashobora gusingira ubwiza bw'imana ntibashobora gusingira gukiranuka kwimana ngo ahubwo batsindishizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa ku bwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu yesukiso ibibahereye ubusa ibibahereye ubuntu babibona ari iby'ubuntu batabikoreye batabirwaniye batabirimbaniye ariko gusa kubera ko wakiriye kiriswa n'umucunguzi wawe nk'umwami wawe uwo mukiranutsi y'umwakiriye azana gukiranuka muri wowe azana ubwiza bw'imana muri wowe ugashobora kuba imbere y'imana ukiranutse utunganye wejejwe utariho urubanza rw'ikintu icyo ari cyo cyose makumyabiri na kane ahubwo batsindishizwa n'ubuntu bwayo bibaherewe ubusa ku bwo gucungurwa kubonerwa muri yesu kiriswa ni we imana yashyizeho kuba imungano y'uwizera amaraso ye kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe ubw'imana yabyihanganiraga kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo ngo ibikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye yesu hareruruya mwene data aya magambo ntago umwanya tuba dufite ntago uba utwemerera gusobanura ijambo ku ijambo ariko ubyumve yuko nawe ibi bintu nawe wabiherwa ubusa n'ubuntu ni ubusa wabibonera ubuntu nawe wabibonera ubusa kugira ngo ushobore kubakira gukiranuka tubonera muri kiriso y'isuku wakire kuba tubonera mu maraso ya kiriso icyo gihe iyo umwakiriye nk'umwamiwe mu cyungu bwawe uhabwa gukiranuka uhabwa kubabarirwa barirwa kukaguhesha gukiranuka byiteka ryose haribyo yadushoboje niyo mpamvu turi abagabo bo kubihamya niyo mpamvu tuvuga ubu butumwa bwiza niyo mpamvu tutareka kubuvuga niyo mpamvu avugaga ngo ntago mu mukozi isoni natwe ntago dukoze isoni twiteguye kubusobanura no kubuvuga uko umwuka w'imana yadushoboza kose kugira ngo umuntu wese udukurikira utwumva ahabwe kubabarirwa kandi ahabwe gucungurwa ahabwe gukiranuka mu izina rya yesu abaroma ibice bine aburahamu atsindishirizwa no kwizera niba ari uko biri twavuga iki kuri Aburahamu soko ku mubiri aburamu tuba muvuze ariko reka tubivuge mu byanditswe tubisoma neza iyo ababuramuhera atsindishijwe n'imirimo aba afite icyo yirata ariko si imbere y'imana iyo dufite uburyo twatsindishijwe n'imirimo burya ntabwo wabona icyo wirata imbere y'imana icyo gihe wakwirata imbere y'abantu ariko ntabwo wakwirata imbere y'imana kuko imbere y'imana n'ubundi wasa wajya imbere yayo wagaragarizwa yuko hari ibyo udatunganije wamera nka wa muntu wagiye gusenga ngo yazamutse gusenga w'umufarisa ayo ari kumwe n'umuntu wundi w'umukoresha w'ikoro ngo baragenda bageze mu rusengero barimo gusenga wa mufarisa atangira kuvuga yuko we nta kibazo na kimwe afite we ibintu byose arabitunganije we yiriza kabiri mu cyumweru mbega ibintu byose arabikora neza arabitunganya ariko ngo uwo mukoresha w’ikoro ngo niyo no kubura amaso ngo arebe no mu ijuru niyo atinyuka kubera ko yumva hari ibyo adakwije ariko uyu nguyu wibwira ko hari ibyo akwije ngo yasohotse ngo adatsindishirijwe ariko uyu nguyu wumva yuko adakwiriye ngo asohoka atsindishirijwe kubera yuko ntabwo ari imirimo dukora ahubwo ni kubwo kwizera hareruruya yesu ni cyane rero dukomeje muri iki gitabo iyo aba aburambo yatsindishijwe n'imirimo aba afite icyo yirata ariko si imbere y'imana ni imbere y'abantu nyine nk'uko twabivugaga munsi yaho ngo mbese ibyanditswe bimuvuga iki ntibivuga ngo aburamu yizeye imana bikamuhanyirizwa no gukiranuka ibi twari twabivuze kare Aburamu yizeye imana bihwana no gukiranuka igihe imana yamukuraga kwa setera imubwiye ivuganye nawe atayizi ariko ngo arayizera ahabwa ubwo buno bwo kuyizera ahabwa ubwo buno bwo kumenya yuko ari imana ivuze ngo ara ava mu rugo kwa setera aragenda ibi ngo bihwana no gukiranuka bimuhanizwa no gukiranuka ku murongo wa kane bakavuga nyamara ukora ibihembo bye ntibimubanira no guherwa ubu ubuntu ahubwo abyita ubwishyu uwakoze iyo yakoze ibyo bamuhembye biba ari biba ari ibihembo by'ibyo yakoreye ntabwo ari ibyitwa ubuntu ntabwo biba byitwa ubuntu byitwa ibihembo kubera yuko yabikoreye ni ubwishyu byitwa ubwishyu ariko iyo ari ibyo waboneye ubuntu ntabwo wabyirata ntabwo wabyirata ubwo wakwira tuwabiguhaye niyo mpamvu twirata kiriso niyo mpamvu twirata ubu buntu kiriso yaduhaye kubera yuko ntago ari uko twakoze cyane ahubwo ni ubuntu twagiriwe nta bwishyu dufite hareruya ku murongo wa gatanu ariko rero udakora ahubwo akizera akizera utsindishiriza abanyabyaha kwizera kwe kumuhanirizwa no gukiranwa waba undi wizeye uyu nguyu utsindishiriza abantu ari wese ukirizo ahabwa gukiranuka ariko atabiheshejwe nuko yabikoreye ahubwo bigahwana no gukiranuka kubera ko yizeye wa wundi ukiranuka niyo mpamvu na buri wambaye umupira uvuga aha ngaha igihe yizeye imana byahwanye no gukiranuka mwene data icyo ukeneye ni ukwizera kirizo bigahwana no gukiranuka kandi reka mabwire iyo tubivuga bene ibingibi kubera ko biri mu buryo bwo mu mwuka abantu benshi baravuga ubu se ko namwizeye kandi nkaba nyirwana n'ibyaha hareruye hareruye yesu nashimwe cyane n'abantu benshi baratubwira iyo barimo kutubaza abaduhamagara cyangwa abatwandikira bakatubaza ko namwakiriye kandi nkaba nkiri muri ubu buryo bw'ibyaha mabwire ikibazo ufite uko ushaka kubikora byombi ushaka kubaha amategeko ushaka gukiranuka mu buryo bw'amategeko yuko urarwana n'icyangure ko watandukana nacyo ariko icyo usabwa izere ko kiriso yamenye amaraso kugira ngo wabarirwe icyaha kugira ngo icyaha gikurweho muri wowe iyo ubyizeye uko ubyizera ukabyatura ukabyamamaza muri wowe umwuka wawe urabyumva ukabimenya ugasigara ukuyobora mu buryo butari ubwo gukora icyaha hareru yesu ntashinwe cyane ku murongo wa gatandatu nk'uko dawidi nawe yeruye amahirwe y'umuntu uw'imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo ati uyu ni dawidi ni kera ntago ari mu isezerano rishya nubwo abantu benshi baba bumva ubuntu rimwe na rimwe ugasanga ntabwo bwumvikana neza ariko mwene data ukwiye kubwumva kuko ubu ubuntu bwahozeho no kuva kera no mu gihe cya kera bwahozeho niyo mpamvu nababwiraga ubuntu kuri mose bwari buhari ubuntu kuri uwa bwari buhari ubuntu kuri kuri uyu mugabo dawidi bwari bwuzuye bwari bwinshi kandi bibiriya igitwereka dawidi yuko yari n'umuntu ukora ibyaha ariko yari afite ubu ubuntu bw'imana nushobora gutuma yumva yuko yakoze n'icyaha akaza imbere y'imana haliluya haliluya dawida aravuga ngo hahirwa babarirwa ibicumuro byabo kandi ibyaha byabo bigatwikirwa haliluya hano mu isazano rya kera dawida yavugaga ngo hahirwa babarirwa ibyaha byabo ngo maze ngo ibyaha byabo bigatwikirwa ngo nidatareka nk'ubwire ibyaha byacu muri kigina bitwikirwa ahubwo bikurwaho n'amaraso y'umwana w'intama w'imana tukera tugatungana tukaba bashya tukaba tukarabagirana tukagira uwo mucyo wo kuba ari nta cyaha kirangwa mu buzima bwacu kubera ko aya maraso nicyo yamenewe yamenwe kugira ngo amareho imirimo yose y'umwanzi mu izina rya yesu hareruya hahirwa rero umuntu uba ukeka atabaraho icyaha mbese ayo mahirwe yasezeranijwe abakebwe bonyine cyangwa n'abatakebwe nabo ko tuvuga ko tuvuga tuti kwizera kwa burahamu kwamuhanyirijwe no gukiranuka kwamuhanijwe ryari aya magambo nigeze kuyavuga ni ryari gukiranuka kwa burahamu kwamuhanyirijwe kwizera kwamuhanijwe no gukiranuka kwamuhanyirijwe ryari n'ubwo yari yarakebwe cyangwa n'ubwo yari atarakebwe hateruye ugukiranuka kwe kwaje mbere yuko akebwa cyangwa kwaje nyuma yuko akebwa nicyo barimo kubazana ikibazo ariko reka dusome twumve icyo icyo basobanura aravuga ngo ngo ahubwo ngo si ubwo yari amaze gukebwa ahubwo yari atarakebwa si ubwo yari amaze gukebwa ahubwo yari atarakebwa uku gukebwa ni amategeko ni mu buryo bw'amategeko ni mu buryo bw'amategeko ni uko umuntu wakebwe mu isezerano rya kera mu buryo bw'amategeko aba ameze nk'aho ari umukiranutsi ariko hano Aburahamu yahawe gukiranuka atari yakebwa yaje gukebwa nyuma y'uko yiswe umukiranutsi hareruruya ubwo ni bwo buryo ni bwo buryo turiho umuntu umwe ushobora kureba umuntu ukavuga uriya muntu ni umunyabyaha ariko reka nkubwire ibyaha ari uyu munsi n'umucire witeka n'umutunge n'urutoki kubera yuko yakiriye kiriso utuma abantu bakiranuka azakiranuka mu izina rya yesu azakiranuka kubera yuko duheshwa gukiranuka mbere yuko dukora imirimo hareruruya uwiteka tugirira imbabazi uwiteka tugiriye neza mwene data usobanukirwa ubu butumwa bwiza ubwumve ushyizeho umutima wawe ngo bukeye ahabwa ikimenyetso cyo gukebwa kuba ikimenyetso cyo gukiranuka kwavuye kuri kwa kwizera yari afite atarakebwa kugira ngo abe sekuruza wabizera bose nubwo baba batakebwe ngo nabo babone kubarwaho gukiranuka haleruruya haleruruya yesu nashimwe cyane mwene data aya magambo turimo kuvuga ni amagambo agaragaza yuko ntabwo gukiranuka ari uko ukuzabanza kubaha amategeko y'imana ari ukuzabanza kuyasohoza ntabwo turwanya amategeko amategeko turayemera biba iriya nawe ubwa irayemera avuga ngo amategeko arakiranutse aratunganye arera ndetse arera amategeko arera ariko ikibazo kuko amategeko yo abereo kugirango agaragaze icyaha cyawe abereyo kukwegsipoza ni yo mpamvu ukeneye ubuntu kugira ngo ububuntu bugeshe gukiranuka noneho nyuma yaho uzashobore kumvira amategeko uzashobore kuyasohoza nubu buryo bwaburahamu aburahamu yakiriye gukiranuka atarakebwa yizeye imana gusa amaze kuyizera arangije ahabwa no gukebwa akebwe ya mirimo yo mu buryo bw'amategeko iragaragara ihamya yuko ari umukiranutsi ngo niyo mpamvu yabaye abaye sekuruza wabyizera k'ubwo kwizera haliluya wowe haliluya yesu ashimwe cyane yesu ahabwe icyubahiro niyo mpamvu bene data icyo numva gikomeye cyane nubwo turimo guhumbya gusoma ibyanditswe ni byiza ko n'ibyanditswe tubisoma bikanumvikana ariko mwene data udukurikiye tera intambwe nibura ya mbere yo kwizera kirisi umwana w'imana bibe nka tesite bibe nko kugerageza umwizere umwizere utere intambwe umwizere uvuge ngo mwami Yesu kiriso uyu mwanya n'ubu turimo kuvuga uvuge ngo mwamiyesu ndakumvise kuri uyu munsi numvise ijambo ryawe numvise ijambo ryawe riturutse mu mugaragu wawe uyu munsi ndakwakiriye ndakwakiriye nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye kugira ngo ari wowe wungenga ari wowe wunyobora ari wowe wumvesha ibya kera birangire ku buzima bwawe ibya kera bishire ku buzima bwawe icyo umwana w'imana wakira ubuntu bw'imana wakira ubuntu bw'imana tubonera muri kirisosu buguheshe kwitwa umwana w'imana nkuko twabibonye buguheshe kubabarirwa ibyaha buguheshe gukiranuka hareruruya yesu nashimwe cyane soza ngana ku musozo reka dusome abakora into iki gitabo cy'abaroma kiraryoshye cyane ku buryo wagumya kugisoma ntabwo wakirangiza ariko reka dusome no mu bakora into mutaza gusigara mwibaza muti kuki asoma mu baroma gusa honyine reka dusome no mu bakora into dusome ibice byaho abakora into ba kabiri urwandiko pawa yandikiye abakora ino rwa kabiri ibice byaho bitanu dusome ku murongo wa makumyabiri na rimwe uravuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw’Imana yesu kiriswi yaje mu isi ari umwana w'imana ari umukiranutsi atunganye ariko arabambwa ku musarabigogota yemera kuba ikivume ku musaraba yemera kwambara ishusho y'ibyaha yemeye kwambara iyo shusho ya kamere y'ibyaha byacu ibyaha byanjye nawe yemerara kubyambara ku musarabigogota ariko ngo agambire kugira ngo imana ngo ituma ahinduka umunyabyaha kubera ko biyavuga ngo havumwe umuntu umanitswe ku giti ngo ni ngo ni umunyabyaha wongo yuzuye ibyaha yesu kristo ahinduka ibyaha ahinduka icyaha cyanje n'icyawe n'icyabandi bose mu isi ngo kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka ku imana niyo mpamvu yesu kristo ku musarabigorogota yavuze ngo byose birarangiye nuko yararangije uwo murimo wo kugira ngo watume abantu bakiranuka wo kugira ngo watume abantu bababana b'imana wo kugira ngo watume abantu abantu bakurwaho urubanza rw'icyaha mwene Data nawe wumva ufite uyu mutima wo kumva ushaka kumwakira kugira ngo kiriso aguheshe gukiranuka aguheshe kubabarirwa aguheshe ubu ubuntu tuvuga ubu buntu tuvuga tuzakomeza kubuvuga ni ubuntu bw'Umwami bw'umwamiro kiriso twabubonye kubera yuko twamwakiriye utaramwakira ukiri hanze ntabwo wabusobanukirwa ntabwo wabwumva ntabwo wakumva agaciro kabwo izina rya yesu christian yesu abagiriye neza christian yesu akora ibikomere ku buzima bwanyu christian yesu akora ibitangaza mu buzima bwanyu ariko cyane igitangaza yakora cyaruta ibindi bitangaza byose mu buzima nuko wamumenya nuko wamwiyegurira nuko wamwakira kugira ngo aguheshe uko gukiranuka rero turashuje turabasengera turabingingira amasaha yose iyo dutegura izi nyigisho tuba dusengera abantu bose bari buze kudukurikira kugira ngo umwuka w'imana abasange abashoboze kumva n'izi nyigisho no kumva n'umumaro wazo kugira ngo nawe wakire ubuntu duherwa muri kiriso yesu buguheshe gukiranuka. mwene data udukurike gukiranuka birashoboka Gukiranuka birahari birahari kubera ko tubiheshwa ni umwami wa jules christ niwe utuma twitwa abakiranutsi bo witeka kandi niko turi uko biri tuvuga niko turi uwiteka abagire neza abohumugisha abaha amahoro abagwirize ibyo mwifuza byose muri iyi si y'abazima ibyo mukeneye byose abibakoreye mu izina rya yesu abaho abahumugisha yuzuze ibigega byanyu konte zanyu zuzure mu izina rya yesu n'ibindi bintu byose mukeneye bitunganywe nawe kubera yuko yuzuye ubuntu n'imbabazi mu izina rya kiriso yesu emeni